haramasomo bari usanga we butumwa ko gye nshaka kwinjira muri reyo reyo ko ibintu ikintu ikintu ni umunota umwe ntago murenza ikintu kimwe ibi bintu twirirwa tuvuga bya buri munsi aperi kugera mu matsinda aperi gukura seka fanze n'ibindi n'ibindi hari step ya mbere ya buri kintu niba mukeneye gukora ibintu biremereye hanze y'uru Rwanda mukeneye kubanza gutwara iki gikombe kugira ngo mutere intambwe ya mbere kuvana igikombe hanze y'Rwanda. Iryo zina Star Adomisi riravaho umunsi nitaye mu nzira muri buze kubinyuzamo nimutwara igikombe kitwa Mapinduzi na marembo ya mbere muraza kuba mufunguye. Hari amafoto naho y'umuntu bitwa Nikola kuri match y'ikipe ya APR nakunze uburyo umutoza w'ikipe ya APR yari mikino kitwa balance mu ikipe ye. Muze kwitegereza murebe igitego cya mbere ikipe ya APR yatsinze. Murebe icyitwa pressing ikipe ya APR yakoze mbere yo gutsinda iki gitego cya mbere. Iyo foto umuntu witwa Nikola ayiterekeho barebe ikintu kitwa balance duhora tuvuga ikipe igomba kugira ukeneye kugira ikintu kitwa balance ku gice gisatira ku gice kirinda izamu nk'ubu ngo birimo birakemuka cyane ku rwego rw'ikipe ya Manchester City we ni batanu batanu n'abakinnyi batanu basatira n'abakinnyi batanu badefanda ibyo bintu yamaze kubikora umutoza w'ikipe ya Manchester City yarabirangije no ku ikipe ya APR nakunze cyane balance nabonye ikipe ya APR imbere yo kujya gukora igitego cyane si igitego gusa ahubwo nakunze uburyo pressing yakoze kugira ngo bajye gutsinda kiriya gitego. Yego. Ikipe yitwa Yanga Africans yatangije umukino. Ikipe yitwa APR yari ifite abakinnyi bane bari gukora pressing. Ni nabyo byatanze umusaruro. Sanda apapura umupira batangiza inzira yo gutsinda igitego. Nikomeza muri ubu buryo birimo birangereka ikindi kintu cyuko hari automatisme atangiye kurema muri aba bakinnyi mutoza y'ikipe ya APR. Biraza no gutanga ikimenyetso cyuko uri buze kwifacinga muri phase retour. Ihuye n'umwitozo umeze gutya. Yamaze gushyira ibintu byose ku murongo. Biraza kuba ari ibindi bintu reka twikomereze ndabona ifoto byatinzwe bwa igumane nta kibazo. Nicolas wa kilo wa data. Sinta ikoresha. Baradari muri azamu. Sambiri ni minota 10 zejo kwa kabiri ikipe ya Rayon Sports izakira umukinnyi mushya. Uyu mukinnyi akaba aturutse mu gihugu cya Senegal akaba azabaje gufasha iyi kipe ni umunyezamu bashyireho amafoto ye ni Gasongo kwe ni muremure akaba ari umunyezamu twavuga ko aje gusimbura Adolphe uheruka kwerekeza muri AS Kigali yitwa Kadim Ndiaye yakinaga mu ikipe yitwa Gediawaye FC dore ngo uyu aracyari muto 27 afite imyaka 27 afite imyaka 10 yo gukina abanyezamu se ntuzi ko na 40 kandi kandi hariye mu bihugu za Senegal izo za Cote d'Ivoire shurebye ubushura yari gutura kabisa ariko ari muri mushi nyine tayi ni wasereje arajya kumwakira agomba kuba ariyo cyane kubera iki Rayon Sports izanye undi munyezamu umunyamahanga tamare byagenze bite muri Rayon Sports harimo ikibazo wenda birasaba ko umuntu azareba ubuyobozi bwa Rayon Sports bukagisobanura neza usibye Fidele wagisobanura nta wundi muntu muri wagisobanura nanamenye Patrick abandi bashobora kuba bari kure yacyo cyo nshaka kuvuga ni cyane iyo kubise icyumvirizo muri Rayon bakubwira ko nta kibazo bafitanye n'abakinnyi ariko amakuru hari mfite ikimenyetso nuko Joachim Ojera na Simon Tamari banze kugaruka kibata ntibita ba telefone ntibavuga ikibazo bafite nta kintu na kimwe iyo kubise icyumvirizo muri Rayon barakubwira bati nta deni ndya rukirita matu barimo sarere no kwezi kwa 12 kimwe nabandi ntibarakubona andi makuru akavuga ko bashaka kuba bafite ibice bya rukiritema ni bivugwa ko narimo nshaka uburyo twavuga n'abayobozi bari ku murongo wa telefone ariko ntibatwitaba kugira ngo tumenye ukuri ubu tuvuganye bavuze ko nta kibazo cya rukiritema na sarire so bivuze ngo kuri reyo kimwe mu bintu batekereje bari byo basanga igihe kirimo kirabasiga basigaranye umwanya wa mwanya wagombaga kujyamo wa Miss Cedric Cedric urabizi ko nawe babwiye ngo bategereza ari Burundi asa nk'uwamaze kubona izindi ofre hanyuma Rayon Sports barareba basanga batari buze gutegereza basigaranye umuzamu umwe bita Bonelli n'umwana w'umujiniyoro baravuga ngo reka twidebure dushaka uburyo twabona undi muzamu niyo mpamvu umutoza yabempoje arabwira ngo mumpe umuzamu so
niyo mpamvu Rayon Sports yahisemo kwemera uwo mwanya ushyiramo umuzamu bivuze ngo Tamara aramutse agarutse Rayon Sports bizabifite abazamu babiri b'abanyamahanga kongera kuri Bonelle so niyo mpamvu bahisemo guhita bazana umuzamu kubera ikibazo cya Tamara wanze kuzana umuntu bita ugera ntibita ba telefone ntibagaruka menye ko ruvumbo wazagira ku munsi w'ejo nibwo ruvumbo azaza ubwo nawe yabaza nawe yagize rutari ruvumbo ko nawe nene menye ko ashaka kuba ari yanze kuza ntiyaba ari mu kibazo cya rukiritema so turaza kuza kubaza neza tumenye uko bihagaze buryo umuntu azaza afite details arambuye ku munsi w'ejo kimwe niyo mpamvu Rayon Sports izanye muzamu Rayon Sports faze tujye muzamu yakinye abatengeje imyaka 19 ba Sporting Club de Portugal muzamu yakinye abatengeje imyaka 19 b'ikipe yitwa Sporting Club de Portugal eh yo muri Portugal eh ngizi statistics zandi mu ndamureba rwose hano none se ko tugira abantu ko Rayon Sports ihemba kandi koko bikaba ari byo Rayon Sports ku cyaba kindi bari ariko se bakinyo baganda ko ntabazi bivumburanda ko ntabazi n'ubuka ko mba ko ntabazi usibye sinu wenyine bamaze kugirizinga bose ko bari turana n'umutabe witabye telefone y'umuntu Rayon Sports yaba Charles Baro gifite umwaka unarenga yaba abantu babiri wogira ndetse na Tamari bafite 36 ko ni faze rituru kontra zabo zikarangira ariko nta numwe muri witaho ko sarere nta kibazo ahubwo ikibazo harimo ibintu bibiri ese ni rukiritema baba barapatara yuzuye ese haba hari byaba ari kukwezi kwa 12 bo bagumutse n'usinzira nziza bwo nayo nibaza yitima sera nziza n'ubuma yo reka n'ubwo wakwishyuza wishyuza uri ku kazi ku kazi wagezeyo nje nicyo ndimo ndibaza kandi nziko wa mugani kigo wowe ukomoje uhita uze kutubariza ese jo Rayon Sports bitema abagandi bundi ntabwo ajya kwa kwikunga namenye Patrick agwe detail ngo wenda je tusabigaruka ariko no muri zoom menye ko ruvumbu rwose wazazeje menye ko ruvumbuwe nubwo yabaye muri tari yariko ari dimanche ko ikintu bahita bitondera gikomeye cyane ubuso ruvumbu nabareba byumva azaba ari tari kuba niba ruvumba garutse niba ruvumba garutse ndugo simamya neza ko Rayon Sports match ya Gasogi ndetse na championa reka mbivuge ngo na championa ni bacunga nabi baraza kugwa hakiri kare kubera ko abandi bageze kure cyane ibaze ya pereri muri championa irimo irakina muri iri muri competition cyane izindi mu gikombe cy'amahoro izindi zatangiye pre-season Manu Majariwa na uhari aracyafite ikibazo cy'imvune ntaragaruka umuntu bita ruvumu ngenderwaho na uhari umuntu bita Manu ari muri equipe nationale ogera na uhari ogera na uhari ngenderwaho Tamari aba bataka bamaze igihe badakina barimo baragaruka Tamari na uhari Yosefu na uhari kumva umva umuntu ari handagaje ngo umutoza ngo ariyo n'umuswa we bayiguhaye Rayon Sports yibice bikimeze gutyo itimana irimo imyo bimeze gutyo irimo ibihanga bimeze gutyo wayitwara ni igikombe ko hari ahantu tugera tukarenganya abatoza simbi muzakiri kare ntiyazagira umure wikubita ku gahanga ngo Rayon Sports nta mutoza ifite mubanze murebe ngo iby'ubuyobozi bugomba bakinyi birahari niba bihara abakinyi baziye kugihe kuko uyu munsi Rayon Sports ifite abataka babiri itima bamaze igihe badakina irimo iraburi izo nkingi ngenderwa za mwamba iyo Rayon Sports iramutse itakaje babishyira ku mutoza itima ibizaba byose bizabazwa ubuyobozi bwa Rayon Sports bizabazwa n'abakinyi bari ibizabazwa umutoza kuko niyo wazana Guardiola mu ikipe imeze gute uruvumbu aho yarari abantu bari bazi ibyo yibereyemo ugera ari mubiki ahugiye mubiki reka tuvuge ko azaza ejo samara ahugiye mubiki agatanya imyitozo kwa gatatu umuntu ari tayo gukina kwa gatatu gukina kwa gatanu n'agasoje ubwo yakora umwitozo nawe ibaze ibyo ibaze ari yore ikinyi David Ruvumbu David Ogera David Majariwa David Manu siko ari kanyarwanda gusa Yosef usaho ubwo azaza ryari wasiri gahunda cyari ku munsi w'ejo kadutegereza Yosef agiye gukora ubukwe we yagomba kugera na ku itariki ebyiri yagiye gukora ubukwe ubwiwe bwiwe rabukoza aho Yosef ava mu Rwanda agiye gukora ubukwe yego asaba Rayon Sports ucye yisabye urujya rwiye ko giye gukora ubukwe cyokora nitwe tubona amafoto ariko wasiri Rafiki yaze kumuganiriza aduhido nito tumenye ko bihagaze so ubwo bivuze ngo ejo tuzinjira hani ni muri Rio twerero bibazo biri tunasezerwe rwose shimira abantu bose twabanye tuzabasha ubu turatashye hitima kumaganyisha kuvuga indi santime oya isa yose twitegurire kanya na makuru